nagabiwe ibirutaye byo nari nkenye byose kandi ko byagenze uwo ni umugisha w'igitangaza kuba yaraduhaye tutaranasaba zimona guhaye utarasaba zimona ko akugiriye neza utabitekerezaga zimona go ako gendereye mbere yuko ubyifuza ubundi nuko byagenze yaratugendereye tutarabyifuza yaraduhaye tudasabye yaradukunze tutarabaho ibyabaye byose byabaye mbere rwose ndetse cyane ibihe mi dufite umusaruro rero wabyo n'ingaruka zabyo n'umugisha umugisha urugero handitse imigisha yose muri iyo migisha yose ushobora gukuramo umwe ariko imigisha yose muri Kristo twarayihawe sinibwira na kintu kirenze ijambo byo yose so yose ya yindi ivugwa irimo aho ngo twaraya mu buryo bw'umwuka ariyo tuyihererwa muri Kristo Yesu icyo ni ikintu gikomeye uburyo imigisha yose nyifite ariko apana hanze ye ahubwo muri we mwimbere muri Yesu Kristo aho bivuze rero ngo bigenda gute kuri njyewe kuyigendera murumva ikibazo kiba abantu kiba noneho bara gutegereza imigisha gusaba imigisha gukorera umugisha n'ibindi nk'ibyo urumva nubitekereza uraza gusanga bishingiye ko umuntu abanza guhakana no kwitandukanya ku manywa yangu n'ukuri kuko imigisha yose muri Kristo twayihawe ikindi cya kabiri ni uburyo iki kibazo kibaho ni uburyo aho havuga ngo twayihawe mu buryo bw'umwuka si umuntu ahita areba mu buryo bw'umubiri ngo irihe ijambo ryakubwiye icya mbere twayihawe muri Kristo Yesu icyo ntacyo kiziho muri Kristo Yesu ntacyo bizi icya kabiri ngo tuyabwa mu buryo bw'umwuka ntacyo biziho warangiza ugahagarara kuba upfapfa no kutamenya ukavuga ngo utise iri hehe ikiti ibyo mwe kubeshya well ubeshye ninde ubwo uri kuvuga ko ijambo ry'Imana ribeshya cyangwa ni wowe ubeshya handitse ngo ijambo ry'Imana riba ukuri umuntu wese Imana ibunyakuri undi umuntu wese aba umunyabinyoma donc umuntu arabeshya ariko Imana ntibeshya nubisuzuma rero uzasanga ikibazo gikomeye cy'abantu ikibazo gikomeye cya muntu na ni amahitamo ashingiye rimwe na rimwe hari igihe uvuga ni ukutabisingira ni ukutabishyikira ni ukutabyumva njyewe namaze kubona ko imigisha yose muri Kristo twayihawe iyo ni ingingo ya mbere cya kabiri nyine kavuga imigisha ikavuga yose nakanakubwira uburyo byagenze muri Kristo Yesu mu mwuka uramutse uri umunyabwenge ufata umwanya ukavuga utereka niga ibyo bintu byose kwa bivuzwa muri Kristo Yesu ni ibiki mu mwuka ni gute imigisha yose ni yose nta n'umwe uvuyemo ahubwo umuntu abyaccessing atabifata te byaramuhawe aho ni iby'ubuntu twabere ubuntu handitse mu Baroma igice cya 4:13-16 ngo byose tuheshwa n'ubuntu kuvuga kwizera kugira ngo bibe iby'ubuntu byose tubeheshwa no kwizera kugira ngo bibe iby'ubuntu so ntabwo iyo hajemo ibyo duhere ubuntu ushobora kubyanga kwawe ni igihamya cy'uko udashaka kubyizera udashaka kubyemera ariko biheshwa no kwizera kuko waba ari iby'ubuntu iby'ubuntu rero ntibivuga iby'ubusa iby'ubuntu bivuze iby'agaciro
katakwishyurwa n'abantu bose banishyize hamwe hanyuma ariko hari uburyo bwashyizweho bwo kubyakira byitwa kwizera byita kubibona gutyo byitwa kubyakira byitwa kutabishidikanyaho byitwa uko abantu bagerageza kubyita kose ariko urumva hari uburyo byakirwa kuko icya mbere ubanza ukaza ku mwanzuro umwe n'Imana yuko koko yabitanze ariko mu gihe utaremeranya nayo yuko yabitanze kandi ivuga ko yabitanze ubwo haba hariho urukuta rubasha rutuma rugutandukanya wowe nabyo so kandi niko biba ku bantu benshi ibi nicyo gituma umutima wacu ukwiye kuba ububiko buzima bw'ubutunzi kuko nibitagenda gutyo ibintu byose bizaba nk'ikinyoma wari uzi ko nk'ubu rugero hari ibintu byinshi bikurimo muri wowe harimo gifu muri wowe harimo umutima muri wowe harimo urwagashya harimo indurwe harimo amara mu mubiri ndashaka kubaza muri ibyo byose ku byawe ni ibiki wabonye urabirebesha amaso ariko urabyemera ko bifite iyo wakubwiye ngo bikurimo uravuga uti yego bindi umuganga gusuzuma akubwira indwara ikurimo ntubihakana uravuga uti yego kabone naho waba utabibona wo urareba ibyo bintu uri kubyumva ibintu byinshi wemera urabyizera nta nubwo urabirebesha amaso so bivuga ngo uko ni ukuri ni igihamya kitwereka ko ibigaragara ibyo wabonye si byo byonyine biriho hariho n'ibyo utarabona kandi by'ukuri yewe bitari na kure yawe ahubwo bikugize icyo cyose ko cyafashe icyo ko cyafashe in fact umunsi umunsi ku wundi hagenda hasohoka ubuvumbuzi n'ubushakashatsi bugenda butwereka umuntu yakoze gutya bigenda gutya mu muntu harimo ibi kandi tukabyemera ko biri bivuzwe quote unquote n'umuhanga ariko iby'Imana yivuze itari umuhanga ahubwo isoko y'ubuhanga tukavuga reka ibyo tubitekerezeho cyangwa tubanze tubiganireho mana uri kube uravuga ukuri cyangwa you know iyo niyo dusuzuma iby'abandi nitubisuzuma umutima iki uvuzeho ubwo nicyo cyukuri Zaburi 119 umurongo wa 11 aravuga ngo nabikije ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho akadomo. Sinzi niba ubibonye. Nabikije ijambo ryawe mu mutima wanjye. Uri kubona formule uko bikorwa kugira ngo ntagucumuraho. Now uyu mwanditsi ari kuvuga ko umutima ari ububiko. Kandi ubwo bubiko bwabikwamo ijambo ry'Imana akavuga umusaruro wo kubika iryo jambo ry'Imana mu mutima yuko ari ukwisanga udacumuye gucumura ni ukunyuza ukubiri no gushaka kw'Imana ni uguhusha intego guhusha intego impamvu duhusha intego ni uko tutazi tutuzuye ijambo ry'Imana muri twe ijambo ry'Imana ni ubumenyi bw'Imana ni ubwenge bwayo ni ubuhanga bwayo ni ubwiru bwayo nicyo yo ubwayo itekereza ni ibitekerezo byayo ni imyumvire yayo okay so iyo usangijwe ijambo ry'Imana ni n'imbaraga zayo usangijwe imyumvire y'Imana usangijwe mirebere yayo usangijwe imitekerereze yayo usangijwe imbaraga zayo usangijwe ubwenge bwayo siniyumvisha kuki umuntu yakwima amahirwe yo kwiga ubwenge bw'Imana ikintu uracyumva neza Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane nicyo gituma ndi kwitsa mvuga ni tekereza umwanditsi aravuze ati nabitse ibitekerezo by'Imana mu mutima wanjye nabitse imyumvire y'Imana mu mutima wanjye nabitse imirebere y'Imana mu mutima wanjye sinahusha intego mbese urumva ibyo bitumvikana Yesu umunsi umwe yaravuze ngo nicyo gituma muyoba kuko mutazi
ijambo ry'Imana nimenye n'imbaraga zayo. Ijambo ry'Imana iyo rihari n'imbaraga zayo ziba zihari. So yerekanaga ko kuyoba gushingiye ku kutamenya ijambo ry'Imana. Nujya no mwitangiriro ukareba icyabaye kuri Adamu na Eva, uzasanga harabayeho kuyobywa kuko banze ijambo ry'Imana. Ijambo ryayo ryaravugaga ngo ku biti byose biri muri iri shyamba byose mwemereye kubirya uretse igiti kimenyesha ubwenge bw'ikiza n'ikibi. Ibyo ntibyumvikana. Ubwenge bwayo nubwo, mirebere yayo ni kubera iki ko mwaremwe mu ishusho yanjye, kubera ko munde presenta mu mpagarariye. So muri abatware kuri ibi bintu, mutware muganze muyobora ibintu byose, nta na kimwe gikwiye kubatwa. Bukeye haza inzoka ngo izivuga ngo Imana yarababeshye, aho kugira ngo rya jambo ry'Imana yababwiye ntiryagombaga kuguma ribitswa mu mutima wabo, bavuge batari ko ya ibyo tubwira binyuranye n'iki jambo ry'Imana, n'iki Imana yatubwiye, ngo nibura bahagarara nabiki ijambo ry'Imana mutima wanjye kugira ngo nagucumura. So gucumura kwabaye bimuye rya jambo, kuko rya jambo niryo ryerekanaga intego y'Imana ku buzima bwabo. Bigiza hirya iryo jambo, ahubwo bemera ijambo ry'ikinyoma maze bahusha intego, aricyo cyitwa gucumura. Nushaka kumenya intego y'Imana itayikubwiye, nushaka guhagarara mu mugambi wayo itawukweretse. Ijambo ry'Imana rihishura intego y'Imana n'umugambi wayo. Impamvu Dawidi ari kuvuga ngo nabikiye ijambo rya mu mutima wanjye nagucumuraho, nuko rimu umucyo w'uko ibintu nkwiye kubibona, rimu umucyo w'uko ibintu bikwiye kuba biri, rishyiraho umucyo w'uko ibintu bikwiye kuba bimeze. Urabibona, iki ni ikintu gikomeye ndetse cyane. Imana ishime cyane. So umutima ni ububiko bw'ubutunzi bw'Imana, umutima ni ububiko bw'ubwenge bw'Imana, umutima ni ububiko bw'imitekerereze y'Imana. Ngo nituba mu mitima yacu tubitsemo, twemereye ubwo butunzi akaba ari bwo butwuzura, ubuzima bwacu buzarangwa n'umucyo, amahitamo akwiriye, ntituzahusha intego, tuzabaho ubuzima bw'ikirenga, tuzuzuza impamvu turemwe turiho, tuzishima ntituzabaho mu kajagari n'umubabaro udashira ushingiye ku kuba abantu baratandukanye n'ijambo ry'Imana. Nabiki ijambo ryawe umutima wanjye kugira ngo nakore ngucuma. So hanavuga kubika, agavuga ngo ryagezemo rihita rivamo, ya nahahetse hahindutse ubuturo. Mu yandi magambo, ndaryibwira, ndaritekerezaho, ndarigundira, ndarihobera, ndaryishimira. Ese ninduka umucyo uyobora intambwe z'ibirenge byanjye. Ese ni ikintu gikomeye. Ndagira ngo iki kintu cyumvikane, umutima ni ububiko bukomeye bwaho ubuzima bwawe bwagira icyerekezo kubera ibyicaye byuzuye mu mutima wawe. Shalom, shalom.